ndajije ngo uyu mudijera cyakinyishe cyakifura muto bagira ngo kiba cyanywe ibitare muza munyi bibyanyemo nwanye mecu passe yafahe narabyibagirosha kunyi cupa byo numva nigitsira cyerekana nanagize nibwo bakinyi aka dija bene wa uko cyakimpumishe kimpora tuye tari ko kidija kimeze ntanje banje ngo murije nabaye mudije na mugore mudije kibaho yibukuriye radio na nikwe na machine urya papa bazaje baza akaduhibicero amafara wakino no arufisha ngo harya ngo nimba ari DJ ni DJ mama papa wakino tukutanje kuzaje bice byanje nkishyusha uvuga uri udedemanga amasenje umva nyine wakino niba nasere na papa wawe urije kuzana kuza umubwira ngo dore ngo mama ngo ari hariya ngo mama papa ngo ari hariya Uriya muskwere zaje mwihorera. Yemba ni mu kazi nzabatunga paka mukure. Nanjye nakuze bigoranye mana. Harya ngo hariya ngo bakwita mama wawe pa. Ni mama wawe pa. Ntose kuvuga ngo harya nago ni nyoko nago buze ko ariko nitwakira. Kiri byo bitari kubizi ni sango ni beti. Na mama ndi mama wawe urabizi. Kuna mwana uvuga nyina mwizi na wakino. Fa mafa. Mbaye no wakipeti. Tamka gusha. Where are you going to take our channel? Because I'm not good. My take cut. Cocoa, I'm not going to make a hira. Why you're not Garuko? I'm not saying good to music. You're a song. Oh, Vanino, I'm a jingle. Who tells a good Tava corona mana baragira bana barahirimye sha embaza bakana ubuna bwo kubgambara abantu bari muri stage turagorwa kujya muri stage bwo we no kwambaruka gasunika gasunika paka kabaye sha cyako ikintu mu myaka yange afite 40 sha ko ari nge mu DJ mugore mu Rwanda zaba mpari niki niki umva Gahundi yari rero no kugira ngo magaritangazo mama waba pape numudije ukomeye cyane niba mutarimo na muzi nuwo uranze ariko ikintu nahinduye nabaye umudije wakina nayo ni nabaye umudije nagiye mbwe kumaze iminsi mbona abantu baza kwaka indirimbo n'abayete n'abasinzi nta muntu ufate kurazamo ahubwo nakizaho itangazo bazaza ndakenda mama Nane tangaza nanze ndagyanga abantu bose muno mudugudu menye ko ari ngiye wende umudije nkaza cyane kuberako ntago ndirimbo niyo shatse ndanabakopa Mama wa pampe ngo bimeze bite Niwe neza mama Nako tusuzanya gutyo twa. Ndabona noneho umudije none arakaza mama. Kandi umudije ukaza ariko nese mane ko mana yifunze urashaka iki ko ngende umudije. Yes I'm here to want to ask you if you have a music you know you can convert like MPC, CO, Vida you know ugafata umuziki you know ukawukombatinga like MP4 ukayishira muri MP3 you know cause my TV sometime I save to You know, you have to change it, like MP4, like V. Man, no come across a Chris. Like, you know, you have to change it. Oh, yeah, I'm very kind of grip, umvanin, and nobody passes the nature. Yen and the man, Nangandirim, Bosas, and the Mushakazos, Sakama, and Tamariza. Just see. Sindi mutu wuzi. I came here to take movie, you know. Iyi mashini nayo iguze uyu muziki ndagura kira kitu cyose kusakuriza hano wange uvuga ubwo buswa ariko amafuti nta twarize turaruha ahubwo rero muri abaje muri nawe tubuze it's not like me Jesus Wenda cyane no buswa ire bwa wa mutaje ariko subu kuwambira bayiki kumuswa mbere naraguye si
kuretse njye gufatisha filimi nkanje kurangura inzoga za cyakigabo nazishyize naciye kwa DJ igare niho narisize filimi ntago cyazimpaye ukurotashye nimba cyarari baranyibye bakansopa ngiye gusubira mu baze flash yanyu maze ni gare ry'abandi inzoga z'abandi zose nazishyize aho cyanjye cyo cyagisaza rwose sawa Terekana na zamu, ndi mushaka zose. Ninyeri cyane nyeri. Oya mfite amafaranga make. Rama ngaye mbese. Kutabara gusa. Ndirimbo nangwe. Cyangwa amake bari sex. Imwe yenyene. Imwe ni sex amanye. Ibintu byose turabimenye. Oya ni 500 ngiye bizigaza aramenze n'umwe inataburira amenda, rurabo ruramenda kuzuvuga se. Ngiye mwagitere mugare naratunguranyesha. Natunguranye. Raja banyibaza rero nisha ko jifite kande flash zikiro nari naze flash rakorana n'iri ya telefone ibintu byose mba mfite bebe mfite buye bwo iyi telefone y'ubundi bihagaza nga telefone kayo koko telefone kayo rwose ni agapirate comekamo hano wa nari biba byabaye bu ntugire ikibazo Uzaza kunegeka kugasimakanye. Ugagicuruza ibyo bwenge by'umuziki ngo nizo kubyira ngo ngo z'abakuru nurangiza n'amagare y'abantu yafatirane. Mereza igare ryanjye. Bareka ngo gura amusenze. Warebye ko yabanza. Umva unyina mama mu byanjye. Nabuza abakiriya. Yewe no gusige flash bitukura. Buri gikiri bite byacyo. Flash tukura. Ngiye nabuza abakiriya none utangiye kuzusindira mu byanjye. Ntabwo hano ari aho abanyonzi wa musenze. Ariko yari hari ryagiye. Hano nta munyonzi waba. Nanjye ntabwo nabwo uri cyumfata. Ese ubundi. Ntabwo ndi kwereka ko ayibona. Oya yewe. Mereza gayanjye. Yes. Get it. Ko cyakimpumisha kimpora twegiye atari ko kidica kimeze Zemeze ko tukonda muri kwiseta nawe katuvuge ko maze kubura n'abagutwara inzoga mashini ndayijyana kamango samye wagisaza tereka mashini sama ariko DJ mama wa Papam, uvuga ngo banyita mama pape niko nitwa, nitwa mama pape original. Ya, nanjye nitwa Sikweki. Uvuga ngo rero iyi ni boro yanjye mfite. Yes, iyi tupoti ronje rero. Nuko uvuga ngo iyo ikora ushyizemo imyanya ibiri. Urumva? None iyi ronje nuko uvuga ngo ikora neza cyane kusha ibindi byose. Mama pape rero. Ufite boro. Urampa ngawo. Yinjiza hasi no hejuru. Munsi hirya no hino ariko ndabona ushaka gushyira amaso yawe mu ntoki
bayita raronje tu poti raronje metero n'igica kuri ngewe raronje ni 9 ni 9 ironje wayikwe he papampe nge nimba nkuzaniye umwe aho wa mujura nimba nkuzaniye boro ushaka kuyigira yawe ayo ni boro bisobanura iki ubundi boro bisobanura iki ngereka nkubwire tu poti raronje iyi ni raronje ni yange namaze iminsi y'iminsi bintakora ushaze kuvuga kari yawe rero aka mugura muje nge mba navuye ku isete yange uragiye cyane kugenda nako ngenda utamaye amafaranga ahubwo ngiye kukubitirwa ngaga swe amafaranga ni domone muzamunya muzana kugurisha sha money fest muzamunya munagurishe kubuskware bwagiye nabwiye amane isete nta buskware basha Bana wagiye uramana cyane aguhafa ubwo bane wapfuye akwisete yange numva iyi sete niyo yamamabyaza